Umugore iyo wamaze gushakana nawe, burya ni umuntu mugiye kubana akaramata, ariko nyoko ntabwo mwabana akaramata. Noneho rero ikindi Aho ni imitungo. Aho hagahita haza akabazo. Bajya bakunda kubaza abantu, ntugira ngo ni ubwana, ariko bijya bikunda kuzamo. Umugabo bakamubaza ati: "Se ari nyoko n'umugore wawe, ninde ufite agaciro ka mbere mu buzima bwawe?" Okay, ubusanzwe turabizi twese ko bavuga ngo akabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu, ariko Imana yavuze ngo si byiza ko umugabo umugabo aba aba wenyine, ikamuremera umugore, yari bizi ko na nyina ahari. Kandi ikavuga ngo nicyo kizatuma usiga so na nyoko, ugasanga ukajya kubana n'umugore wawe wa akaramata. karamata. Icyo rero kigaragaza ko iyo umaze gukora engagement yo gushaka, uwo muntu mugiye gushakana ararusha nyoko agaciro. Cyane, noneho bariya barwanira.